ni gute rero tugomba kugaragara turabafatanya ibikorwa potential ziturimo ni gute zakora ariko ibintu bitatu iri hame risobanura ko turabafatanya bikorwa niki n'Imana Imana ifite byinshi yakora ariko twe turaktiva gato 99% z'Imana pourcentage yakimwe niyizifasha kugira ngo ihune n'iz'Imana bisohore turi ba associé cyo ni cyambere cyakabiri mu gihe cyose uzaza usoma ibyo amasezerano y'Imana tukaze wihutira kurata amasezerano uzureba hariya munsi ikiza gituma amasezerano asohora ni uruhare rwawe n'iryo somo rize ica gatatu inkuru zose uza wiga muri bibiliya zazi guha amasomo kumenya uruhare rwawe hari abantu uzusanga kenshi Imana imwe bashaka kumva ko Imana yaravuze Bible yose n'amasezerano nibikomeye n'ubuhangange bw'Imana yatanze agakiza ku buntu Imana yagize buri kintu cyose hakindi Imana kitarimo ariko iyo mpaye impindura gucya za page iyo mpaye impindura za page ibanga ari bamwe niringiri shakisha kumenya no gukora uruhare rwanje muri aya masezerano kubera ko amasezerano yabaho akaba ibihumbi n'ibihumbi ukazarinda usaza ntari murasingira narimo impamvu wami usoma text urakurura gusa ariko nuzaza uhindura page uyirangisha uzushakisha mu nyuguti ivuga ngo se urwanje ruhare nuruhe muri iri shitinganitya urwo ni go ruactive ibintu ya murakoze cyane ntaratangira ndagira ngo nisigure hariya nibazaza bumva ijwi ryamanutse bazabongera hari igihe bingora ngasanga mikoro yangiye kure katusenga Imana Mana yo mu ijuru mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza turagushimiye muri aya masaha wemeye ko twese duhurira ahangaha kugira ngo twakire ijambo ryawe turashima ku mwuka wera hari turashima ku mwuka wera yafashe ikirere cyose kandi turashima yuko umwuka wera aba mwarimu mukuru aba ariwe wigisha kugira ngo igikorwa cyose hano giheshe izina ryawe icyubahiro mwuka wera turagukeneye buri wese uraho umukuru n'umuto ukomeye n'uworoheje yakire ijambo ryawe urakoze kukubyumvise ubikoze tuguhaye amashi menshi n'impundu nishe kukuri Imana mu izina rya Yesu turashima cyane aya masaha tubaye hano kubera ko mwabonye ntibisanzwe ni ukubera ko mu mwanya dufite ikindi giterane ku rusengero tangira masaha 11 n'igice twavuganye na Bishop ndamusaba ngo kore mbere kandi vuba kugira ngo izo gahunda zindi zitajya gupfa ngo rero turabwiriza iminota tubonye kandi simike nyuma yaho turahita dukomeza tujya mu zindi nshingano ka rero dusome ijambo ry'Imana baduhaye kuganiraho ijambo ry'Imana riri mu Efeso igice cya gatatu Abaefeso igice ni cya gatatu umurongo ni wa 20 Abaefeso igice ni cya gatatu umurongo ni wa 20 mwarabibonye mwese nabonye mu bigenda mu postinga haravuga ngo nuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse nibyo twibwira byose kuko imbaraga zayo ziri zidukoreramo ndongera nsubiremo
iyo bavuga ngo nuko ibasha iyibasha ninde ni imana iyo bivuga ngo imana yacu ibasha gukora ibiruta cyane buriya iyo uja kumva ijambo ry'imana ubanza gutinda mu magambo agize text cyangwa se amagambo y'ingenzi amagambo akomeye mu gifaransa babyita le mot clé cyangwa se mu cyongereza ni key word nukuvuga ngo cyangwa se key word nukuvuga ngo aya magambo akomeye cyane ari afite meaning muri iyo text sifa kwa Mungu noneho iyo usoma uru rwandiko Paulo yandikiye aba Efeso mbere yuko ubanza kumva n'ibindi bikurikira ugomba kubanza kumva igisobanuro meaning ya buri jambo riri muri komeye iyo usomye rero avuga ngo imana yacu ibasha gukora ibiruta cyane mokle nukuvuga ngo ibiruta cyane no iyo usomye mu gifaransa byo izivuga ngo n'imana ishobora gukora au-delà nukuvuga ngo hari uko natekerezaga ngewe ko bihera habikagarukira hano au-delà nukwambuka imbibi turi kumwe mana asifiwe imana yacu ntabwiri limite n'ibitekerezo byacu n'amawazo yacu nibyo twibwiye oya n'imana izikora au-delà nimba utazi igifaransa avuga ngo au-delà nimuvuge cyane au-delà noneho ni au-delà y'iki cyangwa se nibiruta cyane iki iyo usomye rero imirongo yindi ikurikira ibyo dusaba buri muntu wese agira ibyifuzo bitandukanye dusaba byinshi cyane ariko imana yacu uzumenya ko ishoboye gukora ibirenze biriya uzusaba kandi noneho mvuge mpindure turi kumwe n'urubyiruko cyane hano imana yacu ifite ubushobozi bwo gukora ibiri au-delà ibirenze cyane ariya amaproje yose ufite kandi umusore utagira inzozi aba yarashaje imburagihe ni ukuvuga ngo n'igihe uzaza ugira za proje ugatekereza amaproje menshi uzumenya ko iyi Imana yacu ifite imbaraga zo gukora ibirenze biri uha utekereza turi kumwe muvuge ngo haleluya mwongere cyane haleluya ariko nanone ntabwo ari byo dusaba gusa ngo ndetse n'ibyo twibwira byose ariko ni igitangaza ni ukuvuga ngo hari ibyo dusaba hari n'ibyo tugira gute twibwira igifaransa cyo kikoresha ijambo hariya twibwira bikoresha imagination au-delà de ce qu'on peut demander et imaginer imagination usaba buriya muntu ntabwo azasaba ikirenze icyo yabonye ni ukuvuga ngo uzusaba limite z'ibyo usaba bigarukira kuri l'essence cinq sens ibyo wabonye ibyo wumvise ibyo wasanze bishuha ibyo wariye uzugarukiraho ariko imagination ni sixième sens turi kumwe nawe reka mbabwire iki kintu nageze i Kigali ubu ngubu ndahabona sibyo nuko amaso yanjye abona i Kigali ndahazi ariko hari andi amaso azabona ahantu utayabonesheje tutaraza mu Rwanda bagaza bavuga Kigali ukamuyirepresenta uko iteye n'uko imeze ariko waje kuhagera usanga byenda uko wayimajina gato ariko bigize gute bato ariko bimeze ni ukuvuga ngo n'andi maso azabona noneho rero ibyo uzusaba bigarukira muri za limite z'amaso yawe noneho rero n'ibyo uzubonesha y'amaso yanjye nabyo reka nkubwire imana ifite ubushobozi bwo gukora ibirenze hariya tuvuge ngo haleluya
mwongere cyane haleluya cyane haleluya iyo umuntu yamenye imana rero tagira za limite tagira ikiza kimugarura tagira ikiza kimufrena kuko dufite imana y'imbaraga dufite imana ikomeye dufite imana y'ububasha reka mbabwire iki irenze cyane niyo mpamvu rimwe na rimwe tuza tugongana nayo yavuga nti twumve parce que yavuze iby'amaso yacu adasingira ubwenge bwacu budasingira imagination imagination yacu idashobora gushingira ndabereka umunsi umwe ndacyari muri introduction ariko ndaza kubigisha amahame atatu umunsi umwe Musa yayoboye ubwoko bwa Isiraheli ngo bagere mu butayu bari barariye manu ngo bagere hagati barahararuka manu batangira kuvuga ngo dukeneye inyama Musa yikorera amaboko aravuga ati gitangaza kirabaye inyama nazikora hehe mu butayu aja kubwira Imana ati bwa bwoko bwasabye inyama bwasabye inyama ati yes ati nzazibaha noneho ngo avuge ngo azazibaha Musa arongera kandi aragaruka ati uzazibaha ati uzazibaha zive abwira Imana ngo haba naho twofata nawe yarakabije ngo amatungo yose dufite ni n'amafi yose niyo mu nyanja n'ibindi ntabwo twashobora kubahaza Imana imubwira gukira mubwira ngo urareba nimba uyu munsi ibyo navuze byose bitagira gute bitakuzurira mu maso uyu munsi kubera ko we watekereje ngo kwanye nawe ibyo nakubwiye byose birakuzurira mu maso noneho ngo mu mwanya muto ndetse Imana yayongera iramubwira ngo izo nyama basabye sinzazibaha umunsi umwe nzazibaha iminsi ibiri itatu ine iminsi irindwi ukwezi kurangira ati kandi bazazirya zirwezi batunguke hehe mu mazuru ati yavanye nariko nibwira ngo niyenda namerwe y'umunsi umwe yamara bigeze noneho ku mezi ukwezi kose ngo muri uwo mwanya agiye kwitegereza buke gusa ngo yama yumva kumuha umuyaga uhinda noneho kurya umuyaga wahinze ngo agiye kureba akazabona inturumbu siko ziramanuka ngo ti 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 noneho ikintu kiza kintangaza ngo nigeze no kubivuga ngo zamaze zizamuka iyo bamezira statere ni nka 1.5 mu gihagararo gutyo nuvuga ngo je ndi 1.89 nuvuga ngo 5 niko kugera nkaha kuko ntizari kubasumba zagombaga kugera nkaha ngo kandi zikaza genda zirunda ngo ahantu umuntu yogenda urugendo rw'umunsi wose ngo amara arabwira ngo ahe ni muri uworyo ute hatawe peke nimumbwira ukuntu uworyo bakamanura iya mbere bayimanura indi kahasubira bamara ahangaha batera intambwe bakagera uwo zagera igitarama uhaye urya inturumbusi inturumbusi utaraziruka ngo zituruke zimwe mu matwi Imana izikora ibirenze kure ibyo dutekereza n'ibyo tugira gute twibwira sema haleluya sema haleluya cyo ni ikintu ngira ngo banze bumve Imana twizeye yariyo ariko ikintu kintangaza Sema haleluya. Sema haleluya. Ikintu kiza kintangaza. Noneho warangiza text uyu murongo wa 20 ukarangizanya ijambo rikomeye. Tugomba gutindaho. Kandi iri jambo rya nyuma rito niryo rigize teme y'iki giterane. Noneho wasoma ku murongo wa 20 uja kurangira ibyo twibwira byose kuko imbaraga zayo ziri zigira gute nu zikorera muri twe gusa mu bundi buryo Dieu est capable Imana yakirashoboye cyane ariko mu gushobora kw'Imana izikora ibyo ngibyo byose
mugishe ibiturimo ikoresheje imbaraga zigize gute ziturimo izo mbaraga ziturimo rero niyo tema ivuga ngo ifo active activate ku activa ninka kurya reka hari kuntu nzamzire president ndaje kubizana ku activa kugira ngo izo mbaraga z'Imana zihebuje zitangaje ziruto ko twakwibwira nukuvivura gutya ngo paf wagirutya ngo paf ku mbaraga za ukamubona explosion ngo pa noneho ndimo ntekereza kuri iri jambo natekereje ikintu ibintu byinshi cyane muvuge ngo haleluya musubize haleluya kugira ngo munumve neza ndabahingera nkazini ku activa cyangwa seku yes mwese iwanyu hari za robine ndashaka kubabaza ese robine iyo amazi atahaye ameneka bisobanura ko adahari muri za tanke no mu bigegiriya hari amazi ari abahari sibyo kugira ngo uvome bigenda gute uzufungura gute ngo puf ukamubona amazi ngo puf ibiri ukoze nukuvuga ngo waktive abandi babikoze ko baravoma ariko wewe uhawireba robineza namazi zanamazi bukira ntayahayaza impamvu suko adahari suko atahayahinda suko zatiyo zidashaka guturika namazi ariko uruhare rwawe nukuwaktiva puf nukuvuga ngo ibintu bitarakugeraho simana ibinaniwe nuko utarakora kuri robine hari robine isaba kugira gutya ngo amazi akakugeraho urwo ni uruhare rwa uruhare rw'Imana ni amatanke yakoziriya u Rwanda rufite bidepo by'amatanke y'amazi menshi hose bimwe bishobora kungana nakubwira gute amazi karahinda hose abandi baravomye yewe abandi yewe inyota yagize gute yarashize tukazuge ndivuga ngo mungu wangu hawezi mungu wangu hawezi hari uruhare za uri robine fungura robine ngo pya ko aktiva presence y'amazi kibisobanura ko agomba kukugeraho ugomba gutunga robine wawe kandi robine ukayifungura pya mwese nimubwira gusa ngo pya nguko ukunda uvoma amazi umererwe neza muvuga ngo haleluya mwongere cyane haleluya ugomba kuaktiva natekereje ikindi sifa kwa mungu sifa kwa mungu iyi nzu yanyu sinimenyereye iyo nza kuba nyimenyereye nari kubera kuko mbigenze timubona aya mashanyarazi aha yatugeraho ntabwo ari ahari amashanyarazi ari muri iriya za sitasiyo zose z'amashanyarazi biriya ibintu byose biriya sibyo muri za nsinga zose z'ahandi hose yatunze iki amashanyarazi iyo mu wawe hari ikizima umuriro utagaragara kibisobanura kudahari kandi ufite imbaraga nyinshi cyane kugira ngo ubone ku active no gukora kuri interrupteur ngo pya kwamubona amatara yose pwa wazimya puf yose puf ni ukuvuga ngo abandi nimba amashanyarazi ahaye yaka batushije kuri interrupteur bavuga ngo pya u Rwanda rwagize umuriro urahari ucanira amanyarwanda bose ariko rero kugira ngo bigere iwawe ni wewe ufite uburenganzira tawuzaja gukora kuri interrupteur muwawe mu mwanya wawe ni wewe nimba umwanya wa kene amashanyarazi ukora ngo pya abasore baraha bariko baririmba bari he nimufate za mikoro zijya mwari ko muririmbisha nufate za mikoro ndazishaka mufate za mikoro murazifite okay uzibafungurire di
uziba fungurizo za mikoro zabo uko naje nafunguye yanje yes mwazi funguye zose yes muvuge mwese ngo amen amen muvugire rimwe mwese amen iwe yamunaniye gufungura byamunaniye ku active eh uyu karava ngo amen iwe wapi muvuge ngo amen amen ehe aha yananiwe kugira gute ku active cyangwa se yananiwe gukora kuri buto ituma imbaraga z'Imana zigira gute zisoka ndashaka kubereka iki gihe reka mbereke Na aktiva. Haleluya. Twajanye. Ariko abasore baza mu bijambo ry'Imana. Muvuga ngo haleluya. Dore. Bwira ngo future yawe, bwira mugenzi wawe. Future ya. Imana ishoboye gukora ibirenze kure cyane. Ibyo wibwira n'ibyo utekereza shusha uzubakite uriya tumupe Bwana utukufu Imana izikoresha imbaraga ke ziri mu buzima bwacu ariko ubushobozi bw'Imana butangaje bukagaragara ndashaka kubabaza ikindi nagize ingero nishi ariko ndagira ngo munumve neza ndagira ngo ese giterana mwagitanga uyu munsi ubuko nda introduce nje ndabahereza gusa introduction abandi bazaja potentialite yawe potential yawe ni gute yaktiva abandi bazaja muri detail ariko nda introduce gusa iyo ngira umwanya munini cyangwa n'ikindi gihe nabibabwira ni gute umujene ashobora kuactiva potential iri mu buzima bwe nimufate za telefone mwese murebe muvuge ngo haleluya mwongere cyane haleluya uyu mwanya ndagira ngo mufate za telefone zanyu hari abantu baye bakorera kuri data bakoresha data cyangwa se wifi hari ibintu nka bibiri yari data hari akantu kara iyo ngakozeho imbande za active eh kwa kundi telefone ngira ngo jwi zose ngo kimya bivuze ama biba byose gute kimya tibihaye bisobanura ko system ya communication ni kirere cyose za message zitazihinda ko zirahinda kwi amazi mwanya umwe wagera nimba ari wifi nimba ari data maze nkaba nkukora aho bukeye ngo paf amazi kakaba ve iyo kabaye ko uzaba wamuva muri za telefone ngo zimwazira ba telefone yawe ukazaba umwe nako ziramazirukan kazirwa harabari babibona aha nuko ubuzima buzabumera iyo bwasobanikiwe power y'Imana mukamenya gukora kuri buto neza bya bindi byari bigize imisi bifungiranye uzaba wamubona mu buzima ngo pya none abantu bagaze za wa undi zageze gute ubuzima bwahindutse ha yamenye butahiri Sema haleluya. Reka mbabwire iki kintu. Ndababwira amahama atatu. Iyi message itwigisha. Ihame rya mbere. Nasuzumye kandi ngasobanukirwa. Nuko buri wese numufatanya bikorwa n'Imana.
nous sommes les associés. Muri life ubuzima bwacu mu gihindura future yacu turabafatanya bikorwa nima iyo munumva mwari kuvuga ngo haleluya mwongere cyane haleluya turabafatanya bikorwa nima ndagira ngo mbabwire ba mama bari hano namwe ruzuriko muje muva mu bunerwe kubera iki kubera ko turabafatanya bikorwa n'Imana mu guhindura ibintu uriya ngeza ndeba abakristo bamwe agakizwa akaza kubwira ngo nakijirwe mu 1960 sibyo ndasengera muri fosse kwe ni mumbarire iyo myaka irangana ite umuntu wakijwe mu 1960 haba nawe twonava ngo nakijwe mu 2000 nukuvuga ngo afite afite imyaka 23 atagize gute akijijwe undi akizwa mu 2015 afite imyaka 8 ariko waje gusanga afite power yageze muri maturity spirituelle kurusha umuntu ufite imyaka 23 imana Dieu n'est pas injuste igira justice uzi impamvu ni wowe wikoze uri umunebwe ntabwo wigeze ufatanya n'Imana muri croissance spirituelle kugira ngo ukure uactive amasengesho uactive ubusabane n'Imana uactive ijambo noneho kurya uhabwe n'uactive ni kugenda waguka ni kugenda ukura naho abandi baragiye bose barafungirana bebe spirituelle imyaka 23 aracyari uruhinja rimwe mu isi akagaruka hano arabyina hano akabyina hanze yageze gutya aha imana ntinaniwe kuguhindura ntabwo wabaye umufatanya bikorwa n'imana mu kugira ngo ubashe kugira kugera dutunze itorero rigwishije abantu batemera gufatikanya n'Imana mu mpinduka sema haleluya ugahora uvuga ngo Imana yanje ntindeba Imana yanje ntizimbona ariko njyewe naje mperekeje abantu Imana ikakubwira ngo ndahaye imbaraga zanje ko zirashinda zirazenguruka wananiwe gukonekitinga hari ijambo buriya mu matexte nkunda ya bibiliya iyi ngiyi Ephesians 3:20 nimwe mu maverse akomeye habe n'abantu baza bareba kuko hari igihe uzana verse ukashyira ahantu ukunda no kuri imere yanjye nabo noherereje verse ibaho ni iyi ngiyi n'Imana izikora ibirenze kure cyane ibyo twibwira n'ibyo dutekereza ikoresheje imbaraga ziturimo twebwe change changement ibyo ari byo bose bihinduka uzawumva kugomba kubigira mu iki uruhare texte yini nkunda kugira ngo nsobanure ko turabafatanya bikorwa ni kuva igice cya gatatu umurongo wa karindwi kugeza kuwa cumi mwandike gusa kuva sinsoma igice cya gatatu umurongo wa karindwi n'uwa kangahe kugeza ku icumi ni munde kuko sifite umwanya munini muvuga ngo haleluya murebe ukuntu turabafatanya ibikorwa n'Imana Israheli ijya mu buretwa yagiriye mu Giputa igira imyaka 430 mbere yo kwisohoka ijya mu gihugu cy'amasezerano imyaka 430 sibyo noneho igihe kigeze ngo babumba amatafari gutya babumba bagira gute bagakubitwa bakaboroga mana we mana ya Israheli we mana we bakaboroga bukeye imana igerwaho nako gahinda inza tangara n'umunsi imana igandira na Musa irazira muhamagara aho yarari nimwumve neza iramubwira ngo nabonye uburetwa ubwoko bwanje buri burimo nabonye de ar imana numvise gutaka kwa kuntu batakishwa imana yabonye imana yumvise turwa namanuse
namanutse ndi mu bwoko bwanje neza hagati ko ndareba uko bimeze narumvise ndabona sinatinze yo namanutse ndi hagati muri bo komaranuva muvuge ngo haleluya icyakane fite purpose fite intego yo kubavana muri ubu buretwa kubera ko mbabiki igihugu gitemba mataniki nubuke ibintu byose biruzuye imana yashe imana yarumvise imana yarabonye yamanutse ifite aho ibatungira hatandukanye naho bari wirangize iraze sanga musa ibwira musa ngo niko musa none ga rero nubwo ibyo byose byuzuye bihari unemerere inze ngutume uje gukiza ubwoko bwa Israheli nimuza mwumvise icyo kintu ko imana yumvise yabonye yamanutse yibereye mu kibazo ifite naho ibajyana kuko ibadasohoka reka nkubwire hari igihugu cy'amata n'ubuki gihora imbere yawe ukavuye muri ubwo buretwa ariko haracyakenewe ikintu cyo kwactive musaranga yangira imana pe imana kutamubwira ngo uko ubwo unaniranye ubundi ndabyikorera uzi impamvu nuko imana itagira icyo ikora idafite med association yari keneye ko musa aza ndashaka ko bereka bwana sefiwe uruhura kenewe urwacu ni 1% ariko urw'imana byenda mvuge ko ari 99% ariko iyo 99% idahuye na 1% yacu ibintu birategereza mwana uvise muvuge ngo haleluya musa kirana n'imana kugeza igihe musa yemeye ngo agere yakoze ikisa yageze aktiva gusa imana zikenera notre main d'association ikintu cyitwa partnership mu guhinduka kwawe uza mwemera icyo imana igusabye ugitange kubw'inyungu yawe kugira ngo mugire la main d'association partnership n'imana kugira ngo ibintu bihinduke mu bintu natangariye musa araza imana ikabubwira ngo genda uje kwa farao none haba tese kampera none se naje kwa farao ngo mbigenze ati ndakohereje uzafatikanya naje guhindura ibintu uzaza uwaktiva gusa kandi ngo ni nguhaye niyo izakora ibintu ndashaka kubabaza ibimenyetso 10 byabaye mu giputa kugeza igihe farao yarekuye Isiraheli ni imana yabikoraga yonyine cyangwa yabikoranaga na musa yes ikamubwira ngo ingabo zanje zigomba gukubita farao ndazifite atari kwari cyo kubaza ngusaba gute ati kubita hasi imana yari ikagombye kubwira ngo mwanda mwe ni muzamuka ikagombye ngo kubita hasi umukungu yakubita hasi umukungu ngo ahinduke inda ikazibwira ngo ni muzamuka kugira ngo bikere bivaye tunga inkoni wowe dukorane tunga inkoni cyo gituma bibiri zivuga ngo nashakashatse nibura umuntu umwe wahagarara mu cyuho kugira ngo nkize igihugu ndamubona ni principe y'imana ikintu cyantangaje tureke ibitangaza cumi ngo bagere ku nyanza itukura ibintu byakomeye azakubwira imana mana we none se ko dushize dore farao ingabo z'inyuma dore inyanja hano dore imisozi turanyura imana irambura ngo sarakubwiye gusa ngo nimukomeze mugende komeza mugende ngo agere imbere yabo ati rambura inkoni hejuru y'iki icikaga imana se kuzura ngo nibusa waciye mu inyanja no active bamwe bazavuga ngo imana je urugo rwanje iki ezende ku imana yaragusabye ngo fata iminsi itatu usenge kugira ngo active ibintu ubunebwe bwawe kwama wirahambika imigati n'umusheri ibuzuza ukamuryamba kuva saa moya ukaza saa mbiri ibintu ntibihinduka imana yakubwiye ngo zani iyo med association upfe gukoresha amazu urebe ukuntu wakitiva muza mwiga kumva icyo imana yagize gute kugira ngo imana ikore ibintu ngo se yabyikore niryo hame ryayo urayihindura hari abantu bose bavuge ngo haleluya mwongere cyane haleluya mwige kuza mwumva imana mukoreshe potenshi barimo kubera ko impinduka zose zituruka ku mana 100% ariko porusantaje imwe ugomba kubigira mu ruhare ntimukaba abanebwe cya kabiri
yampaye kangaruke kandi ba muvuge ngo haleluya icyakabiri kona nani imana icyakabiri narimo ndamibwira nabandi uyu munsi naratangaye njewe nageze igihemba z'imana why mungu wangu uzumpa message ziza zisa naho ziri tofauti cyane cyane nabandi benshi muzarebe igihe cyose njye nza nitegereza tabwo imana izikunda kumpa inyigisho ziririmba amasezerano mundebe reke kureba binjira kuko ngiye kubabwira ijambo rikomeye tabwo njye ubundi iyo ndimo soma text bibiliya tabwo nashakishamo amasezerano cyane Amen. Hari abantu uzusanga kenshi Imana irimo bashaka kumva ko Imana yaravuze Imana yaravuze Bible yose n'amasezerano n'ibikomeye n'ubuhangange bw'Imana yatanze agakiza ku buntu Imana yagize buri kintu cyose hakindi Imana kitarimo ariko iyo mpaye impindura gucya za page iyo mpaye impindura za page ibanga ribamo niringiri shakisha kumenya no gukora uruhare rwanje muri aya masezerano kubera ko amasezerano yabaho akaba ibihumbi n'ibihumbi ukazarinda usaza ntari murasingira narimwe impamvu wami soma text urakurura gusanga ariko nuzaza uhindura page uyirangisha uzushakishamo inyuguti ivuga ngo se urwanje ruhare nuruhe muri iri shitinganitya urwo ni go ruba active ibintu kuyaririmba siko kuyabona ye natangaye mu bagabo bahawe amasezerano akomeye ni Yoshua mu gice cya mbere yaramubwira ngo umugaragu wanje Mose yarapfuye none haguruka wicare ku ntebe ye aho uzakandagira hose nzahaguha nta muntu uzashobora guhagarara imbere yawe narimwe Imana iratundagura nzabana nawe kuko nabanye nande na Mose ariko umuntu yakubwira ngo nugenda gucya ukandagiye hose nzagenda sinya maze rero Yoshua haguruka avuga ngo Imana yarambwiye ngo nzakandagira hose ubwenge bwa Yoshua si ugutinda kuri by'Imana amasezerano ni ukureba ku murongo harya wa munani uvuga ngo nyamara rero iri jambo nahaye umugaragu wanje Mose uzari medite kumanywa na nijoro kugira ngo ukurikize ibirimo byose niho uzashobozwa kuronka biri nikatinda kiactive ibintu igihe cyose nimba ushaka kubona izi mbaraga z'Imana ziza zikora au-delà de ce qu'on peut demander et imaginer ariko ngwikoresheje imbaraga zacu ziturimo nke uzubanza urebe hariya mu by'Imana yavuze byose umenye ngo se interpreter iriki ni hehe hariho buto izi active ibintu nibyo muza mushakisha buto mushakishe aho interpreter iri mushakishe ikintu cy'active ibintu icyo active ibintu ni rwa ruhare Imana isaba kuri wowe Milele na milele Yesu. Abasore bitwa Daniel Shendrake Meshake Abidinego. Bari baramenye ibanga ry'Imana. Bamenya uburyo baza bakitiva ibintu. Ngo bagere muri interna kandi bari bagiye kwiga bazaba ba mbere bakabano. Noneho bamenya ngo twebwe mukiranutsi ntaza ariko. Bamenya buto bakora. Niko mwari mwabona umuntu wiga indimi z'abakorodayo akigana n'abakorodayo yaje kubatsinda akabatsinda inshuro zirenga 10 mu rurimi rwawe rwabi wabo yo simirako se qu'on ne peut pas imaginer zaturutse
abahungu bamenye gukora kuri buto yo kwakitira mbabwiza ukuri abakozi b'Imana bakomeye bazaramba nabakozi b'Imana n'abakristo bazabatinda kumenya uko bazabafasha imbaraga z'Imana ku explode kandi imbaraga z'Imana kugira ngo zisoke nka boom nukumenya gukora kuri ka kabuto ka data ka kandi kimbunda muzamubona imbunda kwimeze imbunda kwimeze ninini ibifite n'amasasu menshi ariko amasasu azasohorwa na kanto gato kajya kajya kato gato gusa iyo kugiza ngo chef uzamva harabagabo badaza bashobora guhagarara mu amasasu ayavuga kubera ko harabandi izivuga kwagira ngo none ni mfizi haye yivuga harabazaba bazaba ngo akazaya mahwera agahwera agahwera ariko abandi ukuva kuhagarara kazasigara bamuryamisha batakurasa yewe wage ariko iki yakigira ngo gigigigi kwaza mu butaka bwose nakantu gato bakoze nimugire gucya mwese akaza gafite amasasu amazi ukaza umva ubutaka bwose bwahawe mutingito ni kakana nico usabwa n'Imana ariko muzamutinda muvuge ngo haleluya mwongere cyane haleluya mwongere cyane haleluya bankubaza mugenzi wawe ngo se ako wakamenye wakamenye kaza gahutse ibintu byose nagaki nukumenya uruhare rwawe muri ayo masezerano nimugire gucya mwese kidogo kidogo mwako Dieu est capable. Imana yacu irashoboye gukora ibirenze. Nahuye biraje n'umukozi w'Imana rimwe ambwira uburyo yabwiye abandi bantu ababwira iby'Imana izakora. Sinshaka gutinda. Arababwira ngo ndabarashye. Ubwo ngeze hano ibingibi kibikibaye zari ibintu bikomeye bibaje ntabwo bikibaye bana mureba ariko uri umusazi ntabwo bikibaye ati yes ntabwo bikibaye ngo amare arababwira gutya abahagaze imbere arababwira ngo Imana nakoreye ngo imyaka yose nizeye iri jambo yariko ababwira bibiliya gutya kizere ijambo iyi imana nakoreye aho nanyuze hose nkiri umusore yashatse kuvuga nka Dawidi mu myaka ngezemo ntabwira mpemukira kuko ibyanditswe nibyo kwizerwa iyo mpagaze muri kondisiyo imana ize bisohoza kandi koko byarabaye mbabwiza ukuri imyaka tubayeho dukorera imana nasobanukiwe neza kwiyo wamenye kuaktiva icyo usabwa n'imana ibisigaye byose imana izibyikore nukumenya ibanga gusa icya gatatu nsoza ningero muri bibiri natangariye bwana asifiwe bwana asifiwe rero nishake ntange esteri gusa kubera ko ndabona umwanya urangiye ese buriya muzamutekereza umwanya Mordekayi yagiye akajya kubwira umwami ngo ubu bwoko n'ubw'abibone bw'abayuda nabuguze ndashaka ko bupfa bufe Imana iramusinyira ndashaka kubabaza Imana ntiyari kureba cyari kureba icya kabiri Imana ntiyakundaga abayuda rero bakunda terebye inzandiko zirasinya ziragenda biramenyekana hari umugabo wari waramenye ku Imana izikendera ko tu activa potential Mordekayi aravuga ngo Imana ishoboye byose ishobora gukora ibiri odela y'ibyo dutekereza n'ibyo twibwira irabishoboye ariko nitutagira uruhare twapfuye araza atekereza umwana yareze aramubwira ati mugende mumbwirire Esteri hagira icyo akora kugira ngo akonane n'Imana guhindura ibintu Esteri atanga impamvu
umwami ntaboneka ngiye kiza kitwica uruhare dusabwa ngo tuactive ibintu tukaje muri za justification urumva umwami ntaboneka ndese hagize ujyayo ataguhamagaye arapfa genda umbwirira Mordekai bariko situation imeze umukozi we aragenda asanze Mordekai haryamye ku muryango ngo Esther arambiye yuko mwamarikingiranye nubwiyeyo yapfa donc nta ruhare c'est pratiquement impossible ariko mbona Mordekai muvuge ngo haleluya njye nzavuga ngo kiriya gitabo kiba cyaranditsweho Mardoshe Mordekai kuruta Esther kuko niwe wahinduye ibintu aramubwira ngo genda umbwirire Esther umubwira ngo icyatumye Imana yemera ko ubu mwami kazi mu gihe gisa niki kugira ngo nukugira ngo ubwire uruhare ufatikanye n'Imana uhabwe ishema ryo kuba wafatikanya n'Imana gukiza Israheli atari ko kubwira n'ubuzanga kwa kiriya opportunity Imana ntizana ni gutabara kandi izabicisha ku bantu kuko tavuze ngo Imana izatabara yonyine izabicisha nurataye mahirwe Dieu va faire kandi izakoresha abantu justification ya para abantu bahora na justification ugasanga Imana ntihayikora reka nkubwire justification yawe ntizatuma ko inconsequence negative zikugeraho kurana umva neza nuhora n'impamvu ugahora uvuga tibizatuma buri iyo nyine Mordekai yakira nuko nyine ntakundi byarangiye Israheli barashize no ngo apfe kumubwira gutyo gusa ngo amuprovokatio Esther yamuhagaruka ngo aramubwira ngo ngende mubwire ngiye kugira icyo nkora iki ati mwiyiriza iminsi itatu naje n'abaja baje nzeyiriza umunsi wa gatatu ndambe nzakenya sanga umwami nimba no gupfa nzemera uruhare rwe ni kimana yashakaga nta kundi yari guhindura nshobora kukubwira ngo la suite ibintu byagombaga gukurikira ntabwo Esther yamenye nta na ruhare yabigizemo zari by'Imana ariko icyo yakoze yaktivye power y'Imana kugira ngo ikore ngo arangije aragenda asanga iki umwana akimurangiza ibindi byasigaye naratangaye nimba hari igitabo kiza kinkoraho ureba succession cyangwa se ugukurikirana kwa za evenement cy'ibikorwa bitangaje ushobora gutangara n'ikira gitabo cya Esther Israheli birakese uruhare kuko Imana itari yabikoze hari icyo usabwa ngo uhaguruke nga Esther uactive hari ibintu nzanibaza ndangirije kuri uyu urashaka kumwe muvuge ngo haleluya mwongere cyane haleluya Imana ifata icyemezo cyo gutwika ininewi ngo hashire completely mwimari bwira Yona genda uje ininewi uje kumvaniriza y'abantu abantu bazasoma bibiliya bagasoma inkuru ntibamenye amasomo babana Yona ati ndakaguca ukuboko njyewe ngaje nine pourquoi faire singayo bariya ba aduyi bahora batugirira na singayo yerekeza Tarshish Imana ngo ibone ko yo nagiyeyo Tarushishi iramwitanga mu nyanja iramwitanga neza izana umuyaga utangira guhangana nubwo twagica kama kiryamira munsi umuyaga ntacho bamutwaye abacuruzi bose bari bavuye mu kurangura ibyashara marchandise barafashe ibintu byose basusema Imana kirareba gushya kirareba marchandise abantu barahomze barashize bigere gihe Yona bamudekufa baramufasha bamutaye mu nyanja ngo bamute mu nyanja Imana ati tupfa yamizamura urufi ruraza ruramumira rumubika munda Imana itangira kumukorera seminari ari munda y'urufi igatura na gucyurufi rwa mukanda kabiri urajyayo singenda
ungeza vitesi vitesi urajayo singenda tesi ya gatatu ungeza urajayo singenda ngo ageze ya gatatu yumva imbavu zigiye guturika ati mana we numba barira ndemera kugira gute kujya imana ibwira urufi ati umujyane rero uje kumugira inene arejanye iramurutse yona kubera nyine igitugu gitagatifu atakubwira yemwe abininewe imana yavuze mu minsi 40 nimutihana muzapfa ubwo ngo avuga ijwi rya mari kwira vire yose bose bama bihana umwami aravuga ngo ninka nintama nihene nipusi hari wabivuze ngo niyo gene ya mbere ishobora kuba yarabayeho iyabantu kuyiriza nihene ninkoko zikiyiriza taho yigeze hari handi uyo mwirije hano nimbwa zanyu zazigiriza aho maze imana igira gute irababarira ngo ahantu yari kugenda imisi itatu agenda umusumwe igihugu kirakiza dore kibazo nibajije iki gishoro cyose imana yashoye kugira ngo yona agende kuko itagishoye ngwije gukiza inene uyu muyaga marchandise zose zahombeya kuzana mafi murumva uburyo imana yakoze zakarikiriza itangaje why izo mbaraga itazijanye hari nuko imana idashobora kugira icyo ikora yirengagije ihame ry'ubufatanye bikorwa n'umuntu nanubise ndarangije imana ibagirire neza ibindi bisigaye muziga muri iki cumweru ni gute rero tugomba kugaragara turabafatanye bikorwa potential ziturimo ni gute zakora ariko ibintu bitatu irihame risobanura ko turabafatanya bikorwa niki n'Imana Imana ifite byinshi yakora ariko twe turaktiva gato none 99% z'Imana pourcentage yakimwe niyizifasha kugira ngo ihure n'iz'Imana bisohore turi ba associé cyo ni cyambere cyakabiri mu gihe cyose uzazusoma ibyo amasezerano y'Imana tukaze wihutira kurata amasezerano uzureba hariya munsi ikiza gituma amasezerano asohora ni uruhare rwawe niryo somo rizima icya gatatu inkuru zose uza wiga muri Bibiliya zazi guha amasomo kumenya uruhare rwawe duhumiriza twese ayi data we asifiwe nihe ndirimba mwaririmba ijyanye n'igisho n'igishisho kugira ngo umenye ko abari nibyo muzamukurikira couple imwe ijyanye n'ibyo narimo nigisha kugira ngo mbere yuko dusenga mufate za mikoro zanyu n'uvu wahumekeho mutuze urebe imyaka ubayeho n'amasezerano wari ufite ukwangana kubera ko atarasohora n'uruhe ruhari Imana igutezeho rutarasohora n'uruhe Imana igusaba ni iki kugira ngo umufatanye bikorwa wumve icyo Imana ikuganiriza dutuze mwebwe mwese ndagira ngo mujye mutuze mwumve icyo Imana iguhishurira mu buzima bwawe Thank you.
bagihagaze pasteur ansabye kudusenga.